Ndakubwiye ngo genda ureke nihinge, genda umwicare iruhande. Ntumaze guhamagara nyina, nta n'isoni. None uragira ngo mbarye njya kumuruhana, njya kumubyara nawe namumutumye? Genda ibyo, genda umwicare iruhande. Va imbere nihinge, twumva imbere wakashishwaho. Action. Mariya aravuga ngo yabyaye abahungu gusa, yari amaze. Nanjye iyo nza kubyara abahungu gusa, ntabwo afite iriya migogoro yose. Umukobwa aragenda bakamutera ibyo bintagazi, akazana akaguhereza. Umuhungu se yaba ankora biriya ko bari kubaza ate? Action. Umuhungu se akaza baterura iyo mu gihuru, akigarukira, baza kumutaho izo ntege z'abana. Ariko mbora waranye noneho anyumvise sinamukira. Ariko se mwakabyara uriya mwana, ko n'abaturage baba bumva ntongana, mutuka mutukuza, mvuga ngo urwo rwana rwe harahira ko napfuye batamfunga. Abaturage batangira bakazana amagambo, n'ubundi nyirakuru yamutukaga. Mbese nicecekera, abanza agaruka mbwira umukobwa se rero ko atagaruka nkambwira ko ntacyo cyabaye, aba yagarutse yiruka. Ariko mana, ntagira Imana nkabona nyina araje akongera kugisiga muri ubu rugo. Yes. Ariko mana nyagasani, bora karamuka aje akazongera kukinsigira muri uru rugo. Azaba areba icyo nzamukorera. Mbe ntuje numve kayira ibyo agaruka kuvuga, wenda agahinda kakishe kirasinzira. Ariko naramubwiye, ajya kubyarana n'ibimuga, yaza kubyarana n'umugabo muzima. Ubu uriya mwana mba mufitiye impuhwe, ngaheka ngashyagiriza, nkajya gushaka imiti y'icyo muntu.